ntihangana ikomera wigwa wicogora winanirwa wisubira inyuma ndetse ntugira amagambo mabi yo kubwira imana wiyutotombera wiyutuke uya ndabigusabye ndaguguye nka mwene so ndagucyashye nka mwese tujyana mu ijuru ugira amagambo ubwira imana akomeye mabi ayo kwibwira ngo urampemukiye ngo ndacyakwizeye mwiki ubuze kwizera bimariye iki uya ndakubujije amagambo nkayo y'imana igutabaye usigara ari ufite ipfunwe umwarwe nuko yibwiye amagambo mabi baramukije inshuti bakunzi ba Kwizera Yesu TV ni pasiteri Mushyorezigira inshuti muri kumwe nshimiye Imana yongeye kungirira ubuntu ngo tubane muri uyu mwanya wo kuganira ijambo ryayo ndagira ngo turisenge kugira ngo Imana ituyobore twe kuvuga ku bwacu ahubwo tuvuge uko Imana ishaka Mana Data twese uri mu ijuru ndagushimiye dushimiye uyu mwanya mwiza uduhaye wo kuganira ijambo ryawe asigimbura ijambo uriho umugisha mu izina rya Yesu Kristo imbaraga z'umukobwa ziherekeze kugira ngo bashiki banjye bahereze atabagiye kwitega amatwi mwami ribafashe ribubake kandi rigirire umumaro ubugingo bwabo ujye aho ribakura naho ribageza ndagushimiye ko ubyumvise mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amen ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'ikabiri cya Mose kitwa kuva cyaho cya 14 umurongo wa 15 Uwiteka abaza Mose ati niki gitumye ntakira bwira abisirayeli bakomeze bagende nawe umanike inkoni yawe urambure ukuboko hejuru y'inyanja uyigabanye abisirayeli bace mu nyanja hagati nko ku butaka nanjye ndanangira umutima wa imitima y'abanyegiputa bajyemo bakurikire mbone kwihesha icyubahiro kuri Farawo no ku ngabo ze zose no ku magare ye no ku bahetwe n'amafarashi be Imana dufashe cyane noneho nsome inyuma gatoya mu bice 12 naho umurongo utangirira ku murongo wabo wa mbere kugera ku wa kane Uwiteka abwira Mose ati bwira abisirayeli basubire inyuma babamba amahema imbere y'Ipiyayiroti hagati y'Imigidori n'inyanja imbere y'Parisefoni imbere y'aho hantu abari mu babamba amahema iruhande rw'inyanja Farawo azavuga abisirayeli ati bahabiye mu gihugu ubutayu burabakingiranye nanjye ndanangira umutima wa Farawo abakurikire nzihesheje icyubahiro kuri Farawo no ku ngabo ze zose abanyegiputa bamenye yuko ndi Uwiteka abisirayeli babigenza batyo Imana ifashe cyane ndagira ngo tuvuge kuri iri jambo rivuga ngo ufite intego ivuga ngo umura ibikubaho byose niba ari Imana yabishatse izihesheza mu icyubahiro iryo jambo cyatwo tuganije humura ibikubaho byose Imana izihesheza mu icyubahiro nubwo byaba ari ibitero bya Satani ntabwo uwo byaguteye ibiciye hirya y'amaso y'Imana byose yarabirebaga ariko humura Imana irashaka kuziheshezamo icyubahiro murabizi yuko ubwoko bw'Imana bwahagurutse mu gihugu cya Egiputa bagiye i Kanani ku ijambo ry'Imana tubwira bayobowe n'umukozi w'Imana Mose igihugu babagamo cya Egiputa bari bakimazemo imyaka isaga 400 hanyuma Farawo wabakoreshaga uburetwa abababaza abarekura n'ubundi abyemejwe n'amaboko akomeye y'Imana ku ijambo ry'Imana tubwira guhera mu gice cya gatandatu yabarekuye abyemejwe n'amaboko akomeye y'Imana abyemejwe n'inkoni z'Imana kugeza ubwo yabarekuye nabi ariko n'abarakariye amaze kubarekura ijambo riratubwiye ngo maze Farawo aza kwicara abavuga nabi ngo yavuze ngo ikiriro ngo yaravuze ngo ubutayu burabakingiranye bahabiye mu gihugu ntibakigaragara noneho Farawo akimara kuvuga gutyo ibyo ntibibabaza umutima w'Imana ko Farawo avuze nabi ubwoko bw'Imana kubavuga nabi gusa ngo bahabiye mu gihugu ubutayu burabakingiranye ngo ibira ku murongo gatatu
Farawo azavuga Abisirayeli ati bahabiye mu gihugu ubutayu burakingiranye. Bumvise ko hanga nshuti zanjye yari atari yanabivuga. Noneho Imana ibwira Mose ngo azabuvuga nabi. Nimutekereze nshuti zanjye bene data, kumva Imana inamenya umuntu uzakuvuga nabi kandi ikabimenya mbere biratangaje cyane. Farawo azabuvuga nabi bivuga ngo hari mu cyo twakwita continuity cyangwa se nsubira. Yabarekuye kubw'amaboko akomeye y'Imana n'ibihano. None hano Uwiteka aragira ati ahubwo nimara kugenda azanabavuga nabi n'ubundi, avuge ngo bahabiye mu gihugu gutabara ukingiranye. Icyo gihe nabikora akabavuga nabi gato gusa, zanangira umutima we ahaguruke abakurikire. Urumva nshuti yanjye, nzanangira umutima we ahaguruka abakurikire. Ariko icyo gihe ibyo byose kwemera ko abavuga nabi, kwemera kumunangira umutima ngo abakurikire, nzaba ngira ngo niheshereze icyubahiro kuri Farawo no ku ngabo ze. Yesu adufashe cyane. Urugamba rwose urimo kurwana, ndagusaba kururwana ukiranuka kugira ngo Uwiteka azihesheze icyubahiro muri rwo kandi akihesheze kuri wowe. Imana nishimwe. Ngo imunangira umutima koko arahaguruka arabakurikira. Muri uwo kubakurikira rero ngo baragiye bageze ku nyanja, ijambo ratubwiye ngo Uwiteka ubwe aba ari bubwira Mose ngo babwire basubire inyuma bahagarara ahantu nshaka kwihesheza icyubahiro. Ibaze nawe Imana gusubiza abantu inyuma mu rugendo, igasubiza abantu inyuma bagende bahagarara ahantu hagati ya Migidori n'inyanja, aho niho ngiye kwihesheza icyubahiro. Baragenda kuko babamba amahema aho ngaho barahategerereza. Ingabo za Egiputa nazo ziba zirimo ziraza ngo zibutse igitutu zabagezeho. Buri wese icyo areba ari urupfu gusa. Uwiteka abwira Mose ngo ndabasaba guceceka. Cya kabiri, mukirema inteko mukwihagararira gusa mukareba agakiza Uwiteka abazaniye. Bari Abanyegiputa mureba muzongera kubona. Ariko imvugo y'Imana iteye gute? Imvugo y'Imana uzi ko idusiga, ari nayo mpamvu kenshi tutayumva ngo tuyumve uko iri. Ingabo ngo iziriya ku musozi ni nyinshi, zifite amafarashi, zifite intwaro zicana, zirimo ziraza imbere yacu ari inyanja. Uwiteka aho ngaho akahatangariza kubaho. Uwiteka aho ngaho akahavugira byiza. Uwiteka aho ngaho akahavugira ngo nimwicecekere gusa, muribe agakiza mbazaniye. Mana ishimwe bene data, ni ukuvuga ko agakiza kawe kazaza kaziyerekana cyane mu gihe kibi. Igihe kibi urimo, igihe kibi utambutsemo, igihe kibi uhagazemo, niho agakiza k'Imana kazigaragariza. Ntabwo mvuga agakiza kangaka dukizwa kuko baba Kristo, ndavuga ubutabazi bw'Imana, gutabara kw'Imana kuzagaragarira aho hantu. Ubona ko bimeze nabi, aho ubona ko bimeze nabi byacanye umutuku, niho Imana ishaka kuziyerekanira. Mwihagararire, muceceke gusa, mwireme inteko, muri agakiza mbazaniye. Imana nishimwe cyane. Bene data, uzi ko yamaze kuvuga gutyo ikemera bakabegera. Uzi ko yamaze kuvuga gutyo ikemera bakabahati bakabuka igitutu. Uzi ko yamaze kuvuga gutyo hagati y'umuntu undi hagasigaramo nka metero idashyite kuri imwe. Uzi ko yamaze kuvuga gutyo bene data, Imana ikabatabasha noneho gupfumura amagare yabo, amapine yabo. Uwiteka aziyerekanira mu rugamba urimo. Aho hantu habi ugeze niho Uwiteka ashaka kwiheshereza icyubahiro. Aho hantu habi hagukomereye
muri byo bisharira ni uwiteka agiye kuzigaragariza mwegere gusa ube hafi usenge ntiwihebe ubwihebe bukuvugisha amagambo mabi dore kubwihebe bivugisha amagambo mabi egera imana usengu yinginge egera imana uyihenda hende haleluya uyitabaze uhumure ntagizakureka iteka mvuze gucyo umuntu agizakureka iteka kuko nzi ko hari igihe wagezemo cyangwa n'ubukirimo ubona kwikuretse ntagizabikora iteka rero yigeze ibwira Yeremiya na Yesaya ngo mbaye nkuretse akanya gato ariko nzaga kumugirira neza kugirira ibambe ingabo zibuka igitutu zirabegera kugeza ubwo Uwiteka asanze nta bundi buryo bundi bwakora asanze nta kundi kundi byagenda keretse ko yavana ya nkingi y'igicu imbere yabo ari yihinduka iy'umuriro nijoro akayizana ikazi kaza hagati y'ubwoko bw'Imana abanyegiputa ya nkingi y'umuriro ibava imbere irazibajya inyuma inyuma y'uw'inyuma wo mu Bisirayeli imbere y'uw'imbere wo mu banyegiputa asubiramo inyuma y'umuntu w'inyuma mu Bisirayeli imbere y'uw'imbere wo mu banyegiputa ihagararaho abari higendera ngungwa b'imbere ibabera umucyo ab'inyuma iteye umugongo ibabera umwijima uri umwijima rero niho Imana yigaragarije niho Imana yabatabariye dusome umurongo wa 24 mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamuruye mu nkingi y'umuriro n'igicu yitegereza ingabo z'abanyegiputa bacikamwe igikuba akurizwa ku magare yabo bituma kururika ruhanije cyane abanyegiputa baravugana bati duhunge abisirayeli kuko Uwiteka barengera akarwanya abanyegiputa imana dufashe cyane haleluya Uwiteka ritamurura mu gicuku cya nyuma ijambo mu gicuku cya nyuma rirashaka kubwira ko amajoro yose ntago azahura ameze ukuyabona ariko ijoro rizaba ryiza hari igicuku kizakubera cyiza ariko bana n'Imana ukijijwe bana n'Imana wejejwe bana n'Imana utunganya ubugingo bwawe bana n'Imana ukiranuka naho ubundi hari ijoro rizabaho utabarwe umwami dufashe cyane hari igicuku cyanyu Imana izitamburura yigaragaze mbese n'uburwayi bumaze igihe kirekire iwawe cyangwa mu mubiri wawe mbese n'intambara umaze iminsi urwana z'ubukene n'ibibazo izo arizo zose urwana umuntu Uwiteka azigaragaza aziyerekana Uwiteka ritamburura mu gicuku cyanyuma akurizaga ku magare y'abanyegiputa akururika ruhanije cyane uko kubarushya rero niko kwavuye mu insinzi y'Abisirayeli uko kubarushya uko kwavuye mu insinzi y'Abisirayeli hanyuma Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja amazi arasubirana maze bagwamo abanyegiputa bari babakurikiye bose bashiriramo mwene data mukundwa humura humura Uwiteka akuzi kandi uzi uko azabigenza azi uko azabirangiza cyo nagusaba uzasohoke aho hantu utunganijwe uzasohoke aho hantu uri umeze neza utaguyemo reka dusoreze ku magambo ari mu gitabo cya Yobu Yobu ibice 23 umurongo waho wa 10 ariko izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzavamo meze nk'izahabu ikirenge cyanjye cyashikanye mu ntambwe zayo inzira yayo narayikomeje sinateshuka ntabwo nasubiye inyuma ngo mve mu mategeko yategetse ndetse amagambo yo mu kanwa kayo yambereye ubutunzi mu rutsi ibyo kurya binkwiriye
Imana idufashe cyane. Haleluya. Haleluya. Amen. Izi nzira nyuramo Imana nimara kungerageza zavamo meze nk'izahabu. Izo nzira unyuramo mushiki wanjye mwene data. Uruhi hangani kugerageza. Guma mutuze ikugerageze. Izo nzira unyuramo uzava mutungane. Uzava mumeze nk'izahabu yageragejwe mu ruganda. Uzava mutungane. Izahabu icukurwa mu butaka kandi mu buye yose. Kandi zamukana umwanda waho hanze maze igihe. Iyo mpamvu ibanza kozwa ikarongwa. Nyuma yo kurongwa rero inyuzwa mu ifuru mu muriro. Igashungishwa kugira ngo ibitunganye. Ihangane Uwiteka aragushakamo umukozi wo mu gihe kizaza. Ihangane Uwiteka aragushakamo umukristo wo mu gihe kizaza. Uwiteka aragushakamo uwazambika ikamba ryo kunesha. Ihanganira ubupfakazi. Ihanganira ubupfubyi mushiki wanjye mwene data. Ihanganira ubukene umaze mu gihe. Ihanganire shomaje ibaye igihe kirekire. Ihanganire rwose. Ihanganire amagambo wabwiwe mabi. Ihanganire amagambo wavuzwe ugasiba. Ihangane. Ihangane komera. Ihanganire urwaye bukumaze mu gihe. Ihangane. Ihangane komera. Wigwa, wicogora, winanirwa, wisubira inyuma. Ndetse ntugira amagambo mabi yo kubwira Imana wiyitotombera. Wiyituke. Uya. Ndabigusabye. Ndaguguye nka mwene so. Ndagucyashye nka mwese tujyana mu ijuru. Ugira amagambo ubwira Imana akomeye mabi ayo kwibwira ngo nampemukiye ngo ndacyakwizeye mwiki ubuze kwizera bimariye iki uya ndakubujije amagambo nkayo y'Imana gutabaye usigara ari ufite ipfunwe umwarwe nuko yibwiye amagambo mabi kandi zagutabara rero uramenye ko azagutabara akaba usigara mu mutima ukurega ukubutse amagambo mabi wayibwiye none se nk'ubu Yobu Yobu kwa yavumye umunsi yavutseho akavuma ijoro nyina yasamye inda ye akavuma igitondo isi yabwiwe ngo umugore wawe arabyaye watekereza yuko mu gice cya 42 ngo Imana yaje kumugarukaho ikamushumbusha ikamusubiza bya bindi byose yamwambuye ihereye ku mubiri niwe yabanje kumuha bwa mbere niwe yahereye imukiza Yongera umuhumuri muzima si icyo gusa harongera harabyara reka munyumve neza tambabwira kantu mbere yuko nsoza umenye ko umugore babyaranye abo bana ni wa wundi wamubwiye ngo ihakane Imana w'impfire ha hantu tujya tubona bibiri tubwira kuri ya mugore musimbi mboze reka da buriya cyari igihe cye ngo amubwire amagambo nkariya nyine ariko nimwibaze cyo nakwita nka igice cy'akabiri cy'ubuzima bwabo babyara n'abana n'abakobwa bajye mima bakeziya bakere ni hapuki abakobwa beze ngo nta bandi bakobwa bagira guranga nk'umugihugu cyangwa se nkabe none se mwamenya bari ikirano yose n'imbabazi mwamenya se hari umunsi wabayeho babwira abantu ibyabaye iminsi urimo ntahihuriye n'izaza haleluya Uwiteka afite ibyo yibwira azakuremera ngo hari igihe ureba ukabona ubuzima ntabwo ukanabushaka ukabubura ukareba imbere hawe ugasanga ntaho pe ukahabura ariko hafite n'Uwiteka humura wikwiheba wikwiganyira ngo uvume umunsi wavutseho usange urakariye Imana urayitotombeye Imana ibambe mu cyabene data ndajya gudusenge gusengera ngusabira gukomera ku rugamba gukomera ku munsi mubi niko Paul yabwiye Efeso mu gice cya gatandatu aravuga ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara ku munsi mubi mudatakiye mu bwenge bwa Satani kandi aravuga ati murangije byose muzanahagarara imbere y'intebe y'imanza mudatsinzwe nuhagarara imbere ku munsi mubi bizanaguhesha guhagarara imbere y'imanza udatsinzwe dusenge Imana Imana yaremye ijuru n'isi ndagushimiye. Ijambo ryawe rimanutse uduhaye natwe turigabuye nk'uko uriduhaye Imana.
bashiki banje nabe data bararyumvise ndakwinginze ngo unyure muri ryo ukomeze imitima yari yihebye uyihumurize ubyutse uwari uguye wongera imbaraga uwarunaniwe mu rugendo haleluya ukomeza abari batendebutse ariko kandi n'ikindi nagusaba uha abantu bibakwiriye umara ubukene abantu bari bakennye abashonje bahi bakwiriye data fugi n'abapfakazi babera umubyeyi kandi ubanezeze abatakaje ibyiringiro ibasubize mwami ndagushimiye kuri Imana yumva gusenga kandi kujyoherekeza ijambo ryawe kugira ngo urikore icyo wari uritumye urakoze kuhumurije urakoze gukomeza abari bananiwe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza amen nari kumwe na Pastor Michel Zigirinshuti nimero za telefone 0788 0065 0078 0065 0065 Imana ibamire mu izina rya Yesu Kristo amen.